Kristo akuzwe abavandimwe ku itariki 20 z'ukwezi kwa 10 mu batagatifu duhimbaza harimo mutagatifu Margarita Maria Lacoque akaba no mutagatifu Edwige ndavuga kuri uyu wa mbere mutagatifu Margarita Maria Lacoque kubera ko nko mu kinyejana cya 17 no mutagatifu kazi uzwi cyane iyo tuzirikanye ku mutima wa mutagatifu wa Yezu kuko amaze kwinjira muri monastere mu visitation I Parero Moniade mu gihe cy'1 yagiye agira uburyo Yezu amubonekera uryeza mwiyereka namuhishurira urukundo rw'umutima we urukundo rw'umutima we ankamubwira ati dore wa mutima wakunze abantu ariko abantu bakajya bawitura inabi niho biture gushimira ibyiza bakorewe noneho yaje rero muri buzo nzira zo kwakira Yezu amubonekeraga kenshi muri kaga kenshi agize umujyanama nawe waje kuba umutagatifu umutagatifu Padiri Claude de la Colombiere bamufashe muri iyo nzira amugira inama bituma uyoboke ku muti wa mutagatifu wa Yezu ebigira icyerekezo noneho imihango yose y'ubuyoboke kumwibuka kwa 5 wa mbere w'ukwezi amasesho y'umutima mutagatifu wa Yezu byose byagiye bikura mu by'ukuri bikomotse kuri iryo bonekerwa ry'uyu mutagatifu kazi ariko nta mbere hose tuzi ko umutima mutagatifu wa Yezu ufite agaciro karemereye muri kiliziya ariko uko ubuyoboke rwose w'umutima mutagatifu wa Yezu ntabwo ushobora kubivuga utavuze uyu mutagatifu Margarita Maria Lacoque tumwisunge rero cyane cyane ko yagize umutagatifu nyinshi mu 1920 n'izi bwa tumwisunge cyane cyane ko nyine n'amasomo turi bwumve no munsi nk'irya mbere Paul umutagatifu yandikira abanya Efezi ku mutwe wa 3:21 uyu mutwe nawo Paul umutagatifu atinda cyane cyane ko iyo kintu cyo kwemerera Kristo ngo aze gutura mu mitima yacu tubwira ati rwose mwemere Kristo aturo mitima yacu none akaba ko apfuka myaka basaba senga shishikaye kugira ngo aho bantu abanyefezi vangiwe nawe buno munsi turushaho kwemera Kristo aturo mitima yacu ku mbaraga za abigirishije roho mutagatifu we noneho bitume dushobora gusobanukirwa n'icyo twemera gusobanukirwa ngo uburyo Imana idukunda rwa rukundo nyine rwagaragaye wagaragaje umutagatifu Margarita Maria Lacoque urwo rukundo ni rwo ngo Imana idukunda ngo dushobore kumenya uburebure ubujyakuzimu ubugari urwo rukundo rw'Imana bitume roho natwe mu kubaho kwacu tubaho dusingiza Imana kandi tumenyesha abandi na bagenzi bacu nabo urwo rukundo rw'Imana nicyo uyu mutagatifu kazi yahawe nicyo yabonye kandi nicyo yabereye intumwa kugeza nubwo natwe uyu munsi dushobora kurushaho gusobanukirwa n'ibanga uwo mutima wa Nyagasani Yezu Kristu ubitse ngo natwe rero tujye dusabira abandi Paul umutagatifu arapfukama dusabira no mu ijuru hari uwo ngo bari gusaba kugira ngo turusheho gusobanukirwa ubwo bubasha bw'Imana buturimo turusheho gukingura imitima yacu umutima w'Imana wa Yezu Kristu kugira ngo aze gutura muri twebwe turusheho kumya kumviza mu kwa dufitiye nabizana ko dushobora kuba twazigirira n'abagenzi bacu ariko natwe ngo turusheho gupfukama ngo duhe Imana ikuzo n'icyubahiro nyiri ububasha bwose ugira muri twe ibyiza bisumbye kure cyane iyo twasaba ndetse n'ibyo twakwibwira Imana uyo umaze kumva urukundo rwayo ngo uvumbura nyine ko hari ibidukorera ishobora kudukorera ibyiza bisumbye kure iyo dushobora gusaba ngatubona ko dushobora guha ikuzo rero n'icyubahiro Imana yacu nuko bibara bisimbana iteka kubera ko nyine dutatumbura ko ubuzima bwacu ari we ubugenga ari Imana ibugenga urubara kwirisa mu buhe rwose n'ibingi binyine bya mutagatifu Margarita Maria Lacoque duhimbaze no munsi ivanjiri nayo iratuganisha mu murongo cyo gusa nk'uwo nguwo kuko yaje aratubwira ati cyanzanye muri iyi si nazanye umuriro ikibatsi cy'urukundo
wa mutima wakunze isi cyane wa mutima wadukunze cyane ngo arifuza ko uwo muriro wakongezwa ku bantu bose arifuza ko urwo rukundo rwakongezwa ku bantu bose arifuza ko iyo byiza byagera ku bantu bose ati mbego nifuza ko uwo muriro rwose wagera ku bantu bose ariko ntagarukira aho ngaho urukundo iyo rwanzwe cyangwa se urukundo iyo rusobanuwe nabi cyangwa se urukundo iyo rutwawe uko rutari icyambere cyo rushobora gutera amacakubiri kuko nyine icyo gihe binuka ntibaruki urukundo rwakwikunda abantu bagira ingwane bahora n'ubasobanura neza barengasana Yesu Kristo kubera ko bari mu buyobe nanone n'ubundi bikaba byateza ibindi bibazo kezi ratubwira ati uwo rukundo uwo muriro w'urukundo wanzanye ugomba kujyana batisimu ngomba guhabwa batisimu yo ya Kristo yagomba guhabwa niyo gupfira ku musaraba kugira ngo twese dushobore kugira uruhare muri ubwo buzima bw'Imana dushobore guhabwa imbaraga muri ubwo buzima bw'Imana ariko ntabwo bigarukira ngaho gusa ngase neza gutubwira boko uhisemo urukundo rwe byanze bikunze ntabwo abiyisi bakwakira uko wabitekerezaga uhitamo urukundo rwa Kristo birumvikana no kuvuga ngo ugomba kwakira abantu bose nk'abana y'Imana umutima ukawufungurira bose kubyo nta numwe wumva ko ari ku ruhande rero bigenze bityo babandi bahisemo urwango ntago baba bagishobora kukwakira kuko inzira zawe zari kuvuguruza n'inzira zabo nibyo ukora rero bishobora kwabangamira kuko bataba bari kubibona nk'ibyo bifuza bo gukora cyangwa ibyo bakora bikaba impamvu yo gutotezwa nibwo yansana tubwira ngo nimutegeze ko nazanye amahoro ku isi kuko amahoro y'isi turayazi baravuga ngo ushaka amahoro ategura intambara amahoro Kristo atuzanira ni inzira y'urukundo rwa rukundo rwuzuye umutima we ariko inzira y'urukundo ntabwo igenda yihuta cyane nk'inzira y'ubugome inzira y'urukundo isaba kwihangana cyane igasaba kugendera ku ntambwe Imana ishaka kugenderaho igasaba cyane cyane kwemera ko n'imitima abantu idahinduka vuba cyane uko bitekereza cyangwa ko nta muntu uhindurwa wenda n'ubwo wakoresheje inkota cyangwa imbaraga zindi zikomotse kuri sekibi iyo nzira rero ikaba ari inzira abantu bisi badashobora kumva niyo mpamvu tubwira ati nimutekereje ko nazanye amahoro ahubwo nazanye amacakubiri amacakubiri kuko avuga ati ntabwo abantu bashobora kwakira amahoro y'Imana uko Imana yatuzanira kuko abantu bashaka amahoro yo gukandamizanya iyo umuntu avuga ngo nazanye amahoro kubera ko avuga ati abanzi banjye bose namaze kubicana n'abarangije rero mbahaye amahoro nta mahoro utanze kuko nawe ntayo ufite kuva hari amaraso ari kuri ku mutwe nta mahoro nawe ufite nta ushobora gutanga nari ku isi nuko nyine itekereza ko ari ukwitanga amahoro niyo mpamvu nyine uhora muri gatebe gatoki bahora bisubiramo inzu uri hasi inzu uri hejuru kubera ko nta n'umwe ushaka kuvuga ngo turebe ukuntu twafata inzira imwe y'urukundo aba rero tugeza ku bandoya hariyo nzira y'ubusumbane nyine kandi ibintu byose birimo ubusumbane kiganisha nyine ku rupfu kuri umunsi rero duhimbazaho mutatifu Margaret Maria Lacoque dusabe natwe ko imitima yacu yahinduka ikakira urwo rukundo rw'Imana urukundo rw'Imana nirumara kuduturamo uzashobora no kumva amahoro twahawe na Kristo yariyo none bitume tubona imbaraga zo gusabira abacu tubona batarashobora kwakira amahoro ava ku Mana ahubwo bagishakira amahoro mu mahayo no mu ntambara n'ibindi byose bisa nabyo ahubwo dushobora kubasabira kuko nyine tuba tuzi neza ko twebwe nk'abahuye na Kristo iyo nzira y'umukiro dufite inshingano zo kwigeza no ku bandi dusabire imiryango yacu kuko hari nyine imwe yagiye icikamo ibice kubera iyo nkuru nziza y'umukiro abantu badashobora kumva kimwe batabyumva kimwe bikaba impamvu yo gushwana noneho hajya kubona ukuntu bamwe baremera abandi ntibemera bikaba impamvu yo gusubiramo n'amakimbirane
hari abandi rero nabo ikino giheho byarabira nadutse cyane biragaragara batwara iri jambo ry'Imana nabi bajye kunukubona ahubwo ari kwigisha amacakubiri mu miryango kino gihe bireze cyane kubera inyungu zinyuranye ugasanga aho kwigisha ijambo ry'Imana nyine uko riri aho ugasanga kwigisha amacakubiri bagashimishwa no kubona ingo zisenya kubera ko bashaka kwigarurira imitungo yabo cyangwa bashaka kujyaho bazajya baha icyo barya abandi bagashimishwa no kubona abavandimwe basubiranamo kandi bakavuga ko bari kwitwaza ijambo ry'Imana oya sikeze yashakaga kuvuga yezu ntagavuga ko abantu baza guciwa nk'amaguciwamo n'abandi bantu wenda bafite inyungu zabo bwite yezu avuga ko kubera guhitamo kumukurikira bishobora guteza amacakubiri niyo mpamvu rero twama gusaba ko abantu bose bakira inkuru nziza y'umukiro ayo macakubiri agashira kuko abantu bose bashoboye kumva iyo nkuru nziza ya Kristo yatuzaniye sabere no kurushaho kwakira Kristo ushaka gutura mu mitima yacu tubisabira abacaho bari hose kandi dusabire n'abantu bose twa Margarita Maria Lacoque kugira ngo